Oui, on a toujours dit que la l'oisiveté est buri donc gihe bavugaga la mère de ko tous les maux, mais ubunebwe je ariyo pense soko que y'ibibi byose, ariko njye l'exil ntekereza ko devait ubuhunzi plutôt nous bwagombye amener kudufasha à kurushaho réfléchir gutekereza, davantage, à gusuzuma ibibazo examiner des by'iterambere questions ndetse no de kwandika, développement kandi ibyo ni byo nkora. de ariko pouvoir ndagira ngo écrire. Et c'est mbabwire ce que ko je fais, kwandika mais je dois vous byari dire que bisanzwe bindimo, l'écriture si m'intéressait uko ndi non mu buhungiro seulement gusa, ahubwo nkiri no que mu je suis gihugu à cyanjye l'exil, byari mais bimeze aussi bityo, pendant que kuko nk'uko j'étais mubizi donc ndi umwarimu dans mon muri pays, kaminuza, parce que comme kandi vous ndi savez, umuyobozi je w'ikorwa suis ry'ubushakashatsi enseignant ryitwa à Congo Challenge, l'université, je ikigo suis cy'ubushakashatsi cyatumye mba responsable umujyanama w'ibihugu d'une byinshi bya Afurika. structure de réflexion, Congo Challenge, un cabinet d'études qui m'a permis donc d'être consultant de plusieurs pays africains. Donc, je dois dire que bon, le temps d'exil bityo rero navuga ko me permet igihe davantage de cy'ubuhunzi réfléchir cyampaye et de umwanya produire munini wo et gutekereza no kwandika d'ouvrages ibitabo, dont harimo n'iki celui mufite que mu vous ntoki. avez sous vos mains, mais bon, il y a d'autres livres qui sont sous ariko hari n'ibindi édition bitabo biri et gutunganywa d'autres ndetse viendront n'ibizaza davantage. nyuma. Tout en gardant Nubwo un œil nkiri kure quand même nkomeje assez précis gukurikirana sur igihugu votre cyanyu pays, même hafi si c'est à cyane distance, on nk'uko imagine. Bien mubitekereza. sûr, j'aime bien le pays. Si ça en dépendait que de birumvikana moi-même, rwose je ne ndagikunda igihugu serais cyanjye. jamais Iyo en biza exil, guterwa nanjye gêné ubwanjye par sinari contrainte, kuzajya mu non buhungiro. pas en Nagiye mu réalité buhungiro avoir des kubera tournées de agahato, fonds, et atari je l'ai uko dit, je n'ai jamais nanyereje détourné des fonds umutungo wa publics, leta. tout simplement parce que Narabivuze kandi de ndabishimangira, par mon sinigeze nyereza intégrité umutungo wa rubanda. Kubera ko politique, nkiri je n'ai inyangamugayo jamais muri voulu politiki, travailler sinigeze avec nshaka le gukorana na gouvernement du leta ya président perezida Tshisekedi, dont uwo je muzi considère neza, se trouve kuko mbona totalement ko dans la mauvaise gouvernance. iyobowe nabi cyane. Mais ceci n'empêche que je garde ma dignité, mon ariko ibyo ntabwo intégrité, bimbuza et donc gukomeza je kugira suis icyubahiro indiqué n'ubunyangamugayo. pour Bityo avoir ndi mu refusé buhungiro de kubera ko travailler nanze avec gukorana na le leta gouvernement y'uwo muyobozi. Tshisekedi. Alors, on va parler d'économie. Voilà. On va partir de la définition noneho d'une reka tuvuge ku politique bukungu économique. duhereye ku C'est gisobanuro cya l'ensemble politiki des y'ubukungu. interventions Ni des uruhurirane administrations rw'ibikorwa publiques, bikorwa n'inzego que za ce leta, soit haba l'État, leta la Banque ubwayo, centrale, les banki nkuru collectivités, y'igihugu sur cyangwa inzego l'activité z'ibanze mu économique. rwego rwo kuyobora ibikorwa Et donc, by'ubukungu, sur ndetse no le kugira pouvoir ingaruka d'achat ku des ménages, bushobozi bien sûr, bwo atteindre des kugura objectifs en termes de croissance, de bw'ingo. plein emploi, de justice sociale, aussi des objectifs qui doivent permettre de corriger toutes sortes de déséquilibres, que ce soit l'inflation, intego les iba ari inégalités de ukugera ku revenus iterambere et ry'ubukungu, de richesse, gutanga le akazi chômage, kuri les bose no déficits kwimakaza ubutabera mu publics, les mibereho. excès de Hari création kandi monétaire. Et intego zo puis, gukemura ibibazo dans by'ubusumbane ces mu politiques bukungu économiques, nk'izamuka on distingue ry'ibiciro, les ubusumbane politiques mu mitungo conjoncturelles qui n'amikoro, sont à court ubushomeri, terme, imyenda qui ya durent leta 25 ans, ndetse et des no politiques gucapa amafaranga arenze structurelles urugero. sur le moyen Muri ou izo sur politiki le long terme z'ubukungu de harimo plus iz'igihe 5 ans. gitoya zikorwa mu gihe Justement, kitarenze le imyaka itanu, conjoncturel ndetse et le n'iz'igihe structurel, est-ce kirekire que ça n'est cyangwa pas ça, iciriritse finalement, zirenze imyaka le plus itanu. difficile quand on dirige un pays, voir avec des lunettes de près, mais ese voir koko aussi guhuza avec, ibibazo by'igihe avec une gitoya longue vue. n'iby'igihe kirekire Vous si avez byo biba totalement bigoye raison, cyane et mu c'est kuyobora pour igihugu. ça que je suis kuba umuntu areba ibibazo très, bya très hafi ariko intéressé akareba à n'ahazaza pouvoir h'igihe kirekire. travailler sur ces questions des politiques mufite ukuri rwose, ni nayo mpamvu nshishikajwe cyane no gukora ubushakashatsi kuri politiki z'ubukungu. Reka mbabwire ko politiki y'ubukungu aricyo gikoresho gikomeye cyane abayobozi b'ibihugu ku isi bafite kugira ngo bayobore abaturage babo bagere ku mibereho myiza. Ibyo nibyo byitwa politiki y'ubukungu. nk'uko mwabivuze, hari amashami abiri y'ingenzi ya politiki y'ubukungu. hari politiki z'igihe gitoya n'iz'igihe kirekire. politiki z'igihe gitoya zifasha guhangana n'ibibazo by'ako kanya. muri zo harimo politiki y'ingengo y'imari ifite inshingano zo gukusanya umutungo wa leta no kuwushora mu bikorwa bifitiye abaturage akamaro. L'affectation de ces ressources publiques. hari kandi politiki y'ifaranga, iyo igenzura amafaranga ari mu bukungu kugira ngo ajyane n'ingano y'ibicuruzwa na serivisi biri ku isoko. ibyo bice bibiri bya politiki y'igihe gitoya aribyo politiki y'ingengo y'imari na politiki y'ifaranga bifasha gutuma ubukungu bw'igihugu butajegajega kugira ngo politiki z'igihe kirekire zibashe kubakirwaho. Et la politique monétaire qui ont pour mission de pouvoir stabiliser le cadre macroéconomique sur lesquels viennent s'implanter les politiques structurelles. Alors, l'autre branche, c'est effectivement
les politiques budgétaires. ubundi bwoko ni politiki z'igihe kirekire zireba iterambere rirambye nizo zishingirwaho mu kubaka iterambere ry'igihugu. muri zo harimo politiki z'ubuzima, imihanda, ibikorwa remezo, itumanaho ndetse n'ubushakashatsi. Des routes, des infrastructures, des communications, la recherche, toutes ces politiques qui s'inscrivent dans la durée. izo politiki zose zireba igihe kirekire kandi zuzuzanya na politiki z'igihe gitoya. ese kubona uko ibyo byombi bihuzwa ntibikomeje kuba ikibazo gikomeye muri iki gihe, cyane cyane mu bihe by'ihungabana ku rwego rw'isi, aho umuntu atamenya neza umutungo cyangwa ubushobozi bw'igihugu runaka kizaba gifite mu myaka 2, 3 cyangwa 5 iri imbere? aho niho ubukana n'uburemere bwo kuyobora politiki y'ubukungu biri, kuko buri gihe politiki y'ubukungu igomba kuba ishobora guhuza neza politiki z'igihe gitoya n'iz'igihe kirekire. ni nk'aho uba ugomba gufata feri nk'ikirahure cy'igare kugira ngo ugere ku rugendo rwa kilometero 100, ariko nanone ugacunga neza metero 100 ziri imbere yawe ako kanya. à gérer votre guidon pour vous conduire à 100 km, mais au même moment, vous devez gérer les guidons pour conduire les 100 mètres qui sont devant vous. Vous ne pouvez pas privilégier le 100 mètres. Ntidushobora kwita gusa kuri metero 100 za hafi ngo twibagirwe izindi kilometero ziri imbere. intambwe nto uyobora uyu munsi niyo ituma ugera kure ejo. ese ubona ibyo bikunze kwibagirana muri politiki z'ubukungu kubera ko abayobozi benshi bavuga bati natowe ngo nyobore imyaka mike, niba nshaka kongera gutorwa ngomba gukora ibishimisha abaturage ako kanya. mu bumenyi bw'imiyoborere dutandukanya abayobozi n'abanyembaraga nyobozi nyakuri. hari abayobora ariko batari lideri nyakuri, kuko bo bahugira mu bibazo by'ako kanya gusa, bahugira mu nyungu z'ako kanya, bahugira mu gihe gito. kandi reka nkubwire ko benshi mu baperezida cyangwa abayobozi ba guverinoma n'abaminisitiri b'intebe ari abayobozi gusa, atari abayobozi b'ukuri, kuko umuyobozi nyawe atita ku gihe cya none gusa, ahubwo areba n'ahazaza. Et donc du présent, mais aussi du futur. Voilà. Et ça nous amène à votre idée maîtresse, le rôle central du leadership. ibyo bidusubiza ku gitekerezo cyawe gikomeye, uruhare rukomeye rwa leadership mu iterambere ry'ubukungu. impinduka zikomeye z'igihe kirekire akenshi ntizinakunzwe n'abantu bose, rimwe na rimwe ziba zifite intego cyangwa zigasaba kwihangana gukomeye. bisaba leadership ifite icyerekezo, ariko cyane cyane leadership ihamye, kudahindagura imyanzuro buri kanya no kugira ubushobozi bwo kwemera ibyo wemera. Justement, cher Bruno, voilà l'importance de leadership. Et laissez-moi vous donner aho niho hari akamaro ka leadership. reka nguhe ibisobanuro bigufi bya leadership. leadership ni ubushobozi bwo kugira abandi icyo bakwigiraho, ni ubushobozi bwo gutera abandi imbaraga, ni ubushobozi bwo kumvisha abandi kugukurikira mu nzira runaka kugira ngo mugere ku ntego imwe musangiye. bityo rero leadership isaba kuba intangarugero, isaba kwitanga kugira ngo abantu bakwizere, bagukurikire kandi ubashe kubatera imbaraga. leadership ni ubushobozi bwo gufata ibyemezo bishobora kutumvikana neza cyangwa se bikagaragara nk'ibidakwiye mu gihe gitoya, cyangwa se abantu bakabona nta nyungu bifite ako kanya, nyamara bifite ubushobozi bwo gutegura ejo hazaza heza. Paraître comme inappropriées, comme non pertinentes, mais en fait qui ont une capacité de préparer l'avenir. Et souvent, les leaders sont incompris. akenshi abayobozi ntabwo basobanukirwa neza n'abaturage, kuko bo bareba icyarimwe ibiri kuba ubu n'ibizaza ejo, mu gihe abaturage bo baba bareba ibibazo by'uyu munsi gusa. niyo mpamvu rero lideri agomba kugira ubushobozi bwo gutegura ahazaza, ndetse n'igihe bo ubwabo batazaba bakiriho, kuko rimwe mu mategeko ya leadership ari ugusiga umurage mwiza, gutegura ibihe abandi bazabamo kandi wowe utakiriho. none se kuba intangarugero gusa birahagije? ese leadership ntabwo ishingira ku buryo bwo kuvugana n'abaturage, cyane cyane iyo abaturage batumva ko ikibazo nyamukuru kiri mu myaka 5 cyangwa 10 iri imbere, aho kuba mu kwezi gutaha gusa?
rwose kimwe mu biranga lideri ni ubushobozi bwo kuvugana neza n'abantu, kuko ugomba gusobanurira abandi ko tudakwiye guhangayikishwa n'uyu munsi gusa, ahubwo ko tugomba gutegura ejo hazaza. Ni nabyo tubona mu bihugu byinshi bifite ikibazo cy'imyenda ya leta. Icyo kibazo ntikiri muri Afurika gusa, ahubwo kiri no mu Burayi. Kuvuga ko imyenda y'ibihugu ari ikibazo gikomeye cyane si ibintu bishimisha abaturage. Mu by'ukuri abantu benshi ntibabikunda. Nzi ko iki kibazo gihangayikishije cyane Ubufaransa muri iki gihe, kuko butabasha kuva mu mutego w'imyenda myinshi cyangwa gukomeza kurenza urugero mu kwandika amadeni, kubera ko kugira ngo iki kibazo gikemuke bisaba gusobanurira abaturage b'Abafaransa ko hari amafaranga leta igomba kugabanya mu byo yakoraga, harimo rimwe na rimwe n'inkunga z'imibereho abaturage bahabwaga, ariko abaturage ntibabyemera byoroshye. No kudatanga inkunga, hari za lisansi igihari, hari ikibazo mu burasirazuba bwo hagati, ni kimwe muri ibyo byemezo bikomeye. Niyo mpamvu Bruno, lideri nyawe agomba gufata ibyemezo bikomeye kandi bibabaza. Nanjye nabikoze nkiri minisitiri w'intebe. Reka nguhe urugero, igihe twashakaga gushyira imishahara ya leta muri banki, hari abantu benshi bari basanzwe bungukira mu buryo bwa ruswa mu gutanga imishahara y'abakozi ba leta, kuko buri gihe imishahara yatangwaga mu buryo bwa gakondo, hari nk'amadolari miliyoni 10 yagendaga ajya mu mifuka yabo. Bityo rero lideri nyawe nko mu Bufaransa urugero agomba kuba ashoboye gufata ibyemezo bikomeye, nubwo byatuma abaturage batamwishimira, ariko bifitiye akamaro ejo hazaza h'urubyiruko rw'igihugu. Kandi mbona ko benshi mu baperezida b'ibihugu bikennye cyane bikiri mu nzira y'amajyambere badashobora gufata ibyemezo bitoroshye kandi bidakunzwe kubera gusa ko baba bashaka kuguma ku butegetsi. Ariko reka dusubire ku byo Plato yavuze. Plato yavugaga ko abanyapolitiki cyangwa abayobozi bakwiye kuba abafilozofe. Kuki bagomba kuba filozofe? Kuko bagomba kuba abantu bashobora kwitandukanya n'inyota y'ubutegetsi, bagomba kuba abantu bashobora gutekereza ku butabera, atari ubw'uyu munsi gusa, ahubwo n'ubw'ejo hazaza. Mu yandi magambo, bagomba kurenga inyungu zabo bwite, inyungu z'imibiri yabo cyangwa ubuzima bwabo bwite. Ubu niwe mufilozofe nyawe ubasha kureba icyiza, atari icyiza cy'ubu gusa, ahubwo n'icyiza cy'ahazaza. Amatata Ponyo Mapono mutanga urugero rw'ibihugu bimwe byo muri Aziya, cyane cyane nka Singapore, Korea y'Amajyepfo, Ubushinwa, byagize leadership ikomeye cyane mu myaka ya nyuma y'ikinyejana cya 20. Leadership yari ifite umurongo usobanutse kandi igamije ibisubizo bifatika. Nk'urugero Singapore n'ubu mubyeyi w'iterambere ryayo Lee Kuan Yew, kuki mutanga izi ngero kandi kuki mubona ari ingenzi cyane? Oya Bruno, ikibazo cya leadership ni ingenzi cyane. Byongeye kandi kugira ngo mubimenye, hari igitabo kiri gusohoka vuba mu nzu y'icapiro Herman kivuga kumenya bwa leadership. Mu by'ukuri nyuma yo kuba minisitiri w'intebe ndetse na minisitiri w'imari no kwigisha amasomo muri kaminuza zitandukanye, nasanze leadership ari kimwe mu bintu by'ingenzi cyane mu iterambere ry'ibihugu. Kandi ibihugu byose byateye imbere ku isi, harimo n'Ubufaransa, byungukiye muri leadership nziza. Kuko leadership ari ubushobozi bwo kugira icyerekezo. Icyerekezo ugisangiza abaturage bose, ariko leadership ni ubushobozi bwo gushyiraho intego, haba mu gihe gito, iciriritse cyangwa kirekire, kugira ngo icyo cyerekezo gisobanuke neza. Kuko icyerekezo ubwacyo kiba ari inzozi cyangwa igitekerezo rusange, ariko kigomba guhindurwa ibintu bifatika kandi bigaragara. Kuki byakunze se muri Singapore, muri Korea y'Epfo cyangwa mu Bushinwa? Byakunze kuko hari leader yabo, leader ifite icyerekezo, bashyiraho intego, bategura ingamba, uburyo n'amategeko byo gushyira mu bikorwa icyo cyerekezo. Dufata urugero rwa Lee Kuan Yew muri Singapore mu mwaka w'1955 ubwo yafataga ubutegetsi muri Singapore. Singapore yari igihugu gito cyane gifite ubutaka buto, cyari igihugu gito cyane, ariko Lee Kuan Yew yavuze ko ashobora kugihindura, yashyizeho ubutegetsi bukomeye kandi bukurikiza amategeko.
ubwo butegetsi bwafashije abaturage ba Singapore kumva ko icy'ingenzi ari ukwitanga, kugira discipline no gukora cyane. Aux Singapouriens de comprendre que le plus important c'est de se sacrifier, le plus important c'est d'être discipliné, et le plus important c'est de travailler. Et Lee Kuan Yew investit sur le capital humain. Lee Kuan Yew yashoye cyane mu guteza imbere abantu. Yaravuze ati tuzigisha abantu bacu, umunyasingapuru azaba umwe mu bantu beza kandi bafite ubushobozi ku isi. Inganda zizaza gushora imari muri Singapuru, kandi Singapuru izaba ihuriro rikomeye ryo kohereza ibicuruzwa hanze. Ariko byakozwe n'ubutegetsi bukomeye cyane kandi bw'igitugu, bagashyiragaho disipurine ikomeye ndetse no guhugura abaturage ba Singapore. None se mwumva byari ngombwa kunyura muri uwo murongo? Iri jambo rirakomeye cyane, ryasabaga abaturage gukunda ibihugu byabo no kugira ishema ryarwo. Mu by'ukuri ni ukubabwira bati muzaba ba mbere kandi beza. Nicyo Perezida Park Chung-hee yakoze muri Korea y'Amajyepfo. Kandi kugira ngo mwibuke neza imibereho ya Korea du Sud icyo gihe ntiyari itandukanye n'iya Kongo uyu munsi, igihugu cyanjye, cyane cyane nyuma y'intambara ya Korea mu myaka y'igihumbi 1950. Hari ibyo bitaga Dragons za Aziya, harimo Korea y'Amajyepfo, Hong Kong na Taiwan. Ariko ibyo byose byashoborwaga n'ubutegetsi bukomeye bwashyiragaho amategeko adohoka kugira ngo buce umuco w'ubukene n'iterambere rike. Kuko Bruno, reka nkubwire ko gahunda y'ubukene n'iterambere rike ari uburyo bwibeshaho ubwabwo binyuze mu ndangagaciro mbi. Abantu bamenyera kubaho mu buzima bwo hasi no kudaharanira ibirenzeho. Ni nayo mpamvu hakenewe leader bashobora guca uwo muco, bakumvisha abaturage ko badakwiye gukomeza kubaho mu bworoshye no kudashyira imbaraga mu iterambere. Ese mubona ibihugu byinshi bya Afurika muri iki gihe byaramenyereye ubwo buzima ko kudaharanira kuba byateye imbere? Nicyo ndi kukubwira, Afurika ifite ubushobozi, abayobozi benshi, ariko ifite lideri bake cyane. Benshi mu bakuru b'ibihugu n'abayobozi gusa, benshi mu minisitiri b'intebe n'abayobozi gusa, ariko si lideri nyakuri. Kandi lideri ni abantu bake bafite, nyamara Afurika aribo ikeneye cyane. Kandi reka nkubwire ko ibihugu byinshi byateye imbere uyu munsi biri mu Bufaransa byanyuze muri lideri ikomeye. Ubufaransa bwa Louis wa 14 ntabwo bwari demokarasi. Ubufaransa bwa Napoleon Bonaparte cyangwa ubwa Napoleon wa gatatu, ndetse n'ubwo mu gihe cyiswe Retrante Glorieuse ntabwo byari demokarasi nk'iyo tuvuga uyu munsi. Iyo urebye amateka y'isi, haba mu Bwongereza, haba mu Buyapani, usanga ibyo bihugu byaragize umuvuduko ukomeye w'iterambere ry'ubukungu, atari demokarasi nk'iyo ngiyo tuzi ubu, ahubwo byari mu butegetsi bukomeye bwahatiraga abaturage gukora cyane no gushora imbaraga mu iterambere ndetse no mu gusaranganya umutungo. Hanyuma demokarasi za nyuma, birumvikana ko hari ibihe bitandukanye muri ubwo butegetsi. Bumwe bwari ubwa gikomuniste, ubundi bukaba ubwa demokarasi kurushaho. Nk'Ubushinwa bwa Mao Zedong mu ntangiriro bwashingiraga cyane kuri komunisme ikaze, ariko uko imyaka yagendaga ishira igihugu cyaje kugera kuri kapitalisme, ndetse hamwe bavugaga yuko ari ultrakapitalisme. Yego, ariko icy'ingenzi hano ni ugutandukanya ubutegetsi bwa politiki n'uburyo ubukungu butunganywamo. Mu buryo bwa politiki hari ubutegetsi bw'igitugu gikabije, ubutegetsi bukomeye butari demokarasi yuzuye, ndetse na demokarasi par le peuple et pour le peuple. Ubutegetsi bw'igitugu gikabije akenshi buba bufite ishyaka rimwe rukumbi, ndetse n'inzego z'ibanga zigamije gucecekesha abaturage no kubimba ubwisanzure. Hari kandi demokarasi ishyira imbere ubwisanzure, uburenganzira bwo kuvuga no kugenda, nk'uko kwa Abraham Lincoln yabivugaga ati ubutegetsi bw'abaturage bukozwe n'abaturage kandi bugakorera abaturage. Hagati y'iyo nzira zombi hari ubutegetsi bukomeye ariko butari igitugu gikabije, bushobora no kuba
buba ubwa dictateri cyangwa ubutegetsi bukomeye bukorera inyungu z'abaturage. Ku bijyanye n'uburyo ubukungu buyoborwa rero hari kapitalisme yashyizwe imbere na Adam Smith, inyuma igakomerezwaho n'umuhanga mu by'ubukungu John Maynard Keynes, ufatwa nk'umwe mu bahanga bakomeye mu bukungu bwo mu kinyejana cya 20. Hari kandi ubusosiyaliste cyangwa marxisme bwashyizwe imbere na Karl Marx. Muri kapitalisme umuntu ku giti cye niwe uba ku isonga mu gutanga ubusobanuro, mu gihe muri socialisme cyangwa communisme ari leta iba ku isonga mu igenamigambi ry'ubukungu ndetse n'ubusobanuro. None se Ubushinwa bwo mwabushyira mu kihe cyiciro? Bruno, ikintu cyagaragaye ni uko uburyo bw'ubukungu bushyira urwego rw'abikorera ku giti cyabo ku isonga, aribwo bunatanga umusaruro mwinshi cyane kurusha ubundi, nabwo buryo bukora neza kandi butanga umwero mwinshi. Niyo mpamvu ibihugu bikize cyane ku isi uyu munsi ndetse n'ubukungu bukomeye ku isi aribwo bushingiye kuri kapitalisme. Dufata urugero Etats-Unis, ibihugu by'iburengerazuba bw'isi, Ubufaransa, Ubwongereza n'ibindi. Ariko se uburyo bwa socialisme aribwo bukoreshwa mu Bushinwa bwaba butanga umusaruro? Oya, uburyo bw'Ubushinwa uyu munsi ni socialisme, aho leta ari iri ku isonga mu bukungu kandi ishyaka rimwe rukumbi riri ku butegetsi, ariko uburyo bushobora guhangana n'ubwa kapitalisme. Ariko ikintu tutagomba kwibagirwa ni uko insinzi y'Ubushinwa igomba gusobanurwa neza, kuko ubu ngubu atakiri socialisme yuzuye nk'iya mbere. Ni uburyo bwahinduwe buhoro buhoro, aho kapitalisme yinjiyemo igafasha kongera imikorere myiza, umusaruro ndetse n'ubushobozi bw'ubukungu bw'Ubushinwa, kandi ibyo rwose byatanze umusaruro imyaka myinshi, nubwo muri iki gihe hari ibibazo byinshi biri kwibazwa, nk'ubusaza bw'abaturage, ikibazo cy'isoko ry'imbere mu gihugu, ndetse yewe no kwishingikiriza cyane ku byoherezwa hanze. Nta n'uburyo na bumwe butunganye rwose, ariko uburyo bw'Ubushinwa uyu munsi ni uburyo bushingiye, bufite uburemere ku isi, ni socialisme ivanze na kapitalisme mu rwego rw'umusaruro w'ubukungu, kuko Ubushinwa bw'uyu munsi ari igihugu cya kabiri gikize ku isi mu bukungu nk'uruganda rw'isi yose. Ni igihugu cyateye imbere cyane mu ikoranabuhanga n'ibikoresho bya elegitoronike, kandi cyabaye kimwe mu bihugu bikomeye cyane muri urwo rwego rw'isi, kandi gikorana n'ibihugu byose harimo n'ibihugu bya Afurika. Noneho ubwo muvuga isano iri hagati ya politiki n'ubukungu, reka dufate urugero rwa Burkina Faso. Hari abayobozi baho bavuga ko demokarasi atari yo yonyine yazana iterambere, hari igihugu gishobora gutera imbere nubwo kidakoresha demokarasi nk'iyo mu Burayi. Yego, njye mfite icyizere kinini kuri Perezida Ibrahim Traoré. Uwo ni umuyobozi ukiri mutoya uyoboye Burkina Faso. Nk'uko nkiri naramukundaga cyane igitekerezo cye nk'icya Thomas Sankara. Thomas Sankara yapfuye akiri umunyeshuri muri kaminuza, yatumye urubyiruko rwa Afurika rurota impinduka, nk'uko Perezida Traoré ari gutuma urubyiruko rwa Afurika rwongera kurota nationalisme n'ubumwe bwa Afurika. Ariko icy'ingenzi Bruno si ugutuma abantu barota gusa. Icy'ingenzi ni ugufata politiki z'ubukungu zisubiza ibibazo by'abaturage. Aristote yavugaga ko ibikorwa byose bya leta bifite intego nyamukuru yo kuzana imibereho myiza y'abaturage, aricyo kigamijwe na politiki zose z'ubukungu. Na Plato nawe yarabivuze. Inshingano ya leta ni ugushakira abaturage umutungo n'akazi. Inshingano ya leta ni ukubaka igihugu gifite umutekano, gifite polisi n'igisirikare bikomeye, ndetse n'ubuyobozi bukora neza. Et une armée efficace est à mesure d'apporter une administration. Voyez-vous. Et donc, tout ce que moi je souhaite à ce jeune président, icyo nifuriza Ibrahim Traoré ari uko uretse kugira icyerekezo n'ubushake, agomba no kugira ibintu by'ingenzi biranga leadership, cyane cyane gushyiraho intego z'igihe gitoya, iciriritse n'ikirekire, kugira ngo icyerekezo cye gishyirwe mu bikorwa neza. Hagomba kuba ingamba zisobanutse. Ku birebana n'iterambere n'umutekano nk'uko mwabivuze, Burkina Faso ifite ibibazo bikomeye uyu munsi. Hari ikibazo cy'iterabwoba kandi iterambere ry'ubukungu riracyari hasi.
n'est pas encore là. Mais justement, vous m'avez rejoint. aho niho nshaka kugera Bruno. Icyerekezo gusa ntabwo gihagije kuko icyerekezo ari inzozi. Reka nguhe urugero rwa Perezida Felix Tshisekedi. Ageze ku butegetsi yavuze ko ashaka gukora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igihugu kimeze nk'Ubudage bwa Afurika. Ariko ibyo ni icyerekezo gusa, ni inzozi. Ese yafashe ibyemezo bifatika? Ese yashyizeho intego z'igihe gitoya, iziciriritse n'ikirekire? Ese yashyizeho ingamba, uburyo n'amategeko byo kubigeraho? Kuko igihe Adam Smith, Aristotle na Plato bavugaga politiki y'ubukungu, bavugaga yuko bagomba kubanza kubaha umutekano. Kapitalisme isaba ko leta irinda umutekano w'abantu, umutungo n'imipaka y'igihugu. Iyo nta mahoro n'umutekano bihari, ntushobora guteza imbere ubukungu. Quand vous n'avez pas de sécurité, vous ne pouvez pas promouvoir le secteur économique. Donc ça commence par là pour un pays comme le Burkina Faso. Niho byose bitangirira ku gihugu nka Burkina Faso. Icyo nifuriza iki gihugu nuko niba bashaka ko abaturage bakora kandi Afurika igatera imbere, bagomba kubanza kubaho mu mahoro n'umutekano. Abashoramari batinya urusaku rw'amasasu, batinya intambara n'umutekano muke, ahubwo bakunda ahantu abantu bakorera mu mutuzo, ibicuruzwa bigacuruzwa neza. Niyo mpamvu nifuriza Ibrahim Traoré gukomeza kugira vision nziza, ubushobozi bwo kumobiriza abaturage ndetse no kwitangira igihugu cye. Pour son peuple, pour son pays. Et ça, c'est des éléments qui manquent à beaucoup de dirigeants africains. Ari ibintu byinshi bibura ku bayobozi benshi b'Afurika. Ariko ubu hagomba gushyirwaho ingamba zifatika zo kurinda umutekano wa Burkina Faso yose, kugira ngo ibe igihugu cy'amahoro n'umutekano, bityo abashoramari bakomeye bazajye baza gushora imari yabo muri Burkina Faso et faire leur business au Burkina Faso. Absolument, c'est pas pour rien que si impanuka ko Uburayi bwagerageje guhuza ubukungu bwabwo, si impanuka ko bwashyizeho ifaranga rimwe ryitwa euro. Ifaranga ni igikoresho gikomeye cyane mu micungire ya politiki y'ubukungu. Si impanuka ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziharanira ko idolari rikomeza gukoreshwa ku isi hose. Si impanuka ko Ubushinwa buri gushaka guteza imbere ifaranga ryabwo yuan kugira ngo rishobore no guhangana n'idolari. Puisse se développer un jour éventuellement remplacer les dollars américains. Donc moi je pense que lorsque iyo ushaka gushyiraho politiki y'ubukungu ikomeye, ugomba kugira ifaranga rifite agaciro kandi ryigenga, kuko igihugu kidafite ifaranga ryacyo ntigishobora kwigenga mu byemezo by'ubukungu. Uyu munsi hari ibihugu byinshi bikoresha cyane idolari. Vous avez des économies qui sont totalement dollarisées. Vous parlez de votre pays, la RDC, oui, là. Notamment la RDC. Nko mu gihugu cyawe cya Kongo, yes, igice kinini cy'ubukungu gishingira ku madolari. Ibi bituma politiki y'ifaranga igira intege nke. Kandi iyo politiki y'ifaranga idakora neza, ubukungu bwose burabangamirwa. Kuki ibi bibaho? Kuko iyo ibihugu bishingira ku yandi mafaranga, biba ari nko kugengwa n'imihindagurikire yayo. Ubukungu busanzwe bushingira ku nguzanyo, kandi inguzanyo zishingira ku mabanki, kandi amabanki akenera ifaranga ry'igihugu kugira ngo akore neza. Iyo igihugu kidafite ubushobozi bwo kugenzura ifaranga rikoreshwa mu bukungu bwacyo, politiki y'inguzanyo iba idakora neza. Ibyo bituma na politiki y'ifaranga n'ubukungu muri rusange bidatera imbere uko bikwiye. Ne permet pas à la politique monétaire de jouer pleinement son rôle et par ricochet à la politique économique de jouer pleinement son rôle. Donc il vaut mieux un franc CFA. Abantu bamwe bavuga ko CFA ifasha mu gutuma ubukungu butekana. Ese koko ni byiza kurusha ibindi?
C'est plus sécurisant pour un pays en voie de développement. nyumva sefa ituma hari ituze ariko ituze ryonyine ntirihagije ngo habeho iterambere. Buri wese afite uko abibona. Yego, sefa ituma habaho ituze ariko ituze siyo ntego y'ubukungu. nk'uko nabivuze, ituze rya macro economy ni urufatiro rw'iterambere ariko si ubwaryo ritanga ubutunzi. niyo mpamvu n'igihugu gifite ituze ntibivuze ko gihita gitera imbere cyane. ikibazo ni ukumenya niba hari politiki zubaka ubutunzi, kuko si politiki z'igihe gitoya zubaka ubutunzi. izo politiki zigamije gusa gutuma ubukungu butajagajega. izo ni nk'urufatiro rw'inzu. Mais y a-t-il des politiques structurelles qui permettent de créer des richesses? Ce ne sont pas les politiques conjoncturelles qui créent hari ikibazo gikomeye. les politiques conjoncturelles, à savoir n'iki cy'ingenzi kurusha ikindi, imihanda n'ibikorwa remezo cyangwa uburezi n'abantu. C'est les fondations de la maison. Voilà. Vous avez commencé à effleurer le dilemme stratégique, les infrastructures ou le capital humain. Sur quoi il faut investir en priorité? Vous allez me dire wavuga uti byombi, ariko mu by'ukuri hari ibigomba guhabwa umwanya wa mbere. ese ni ukubanza kubaka imihanda, ibyambu n'inzira za gari ya moshi, cyangwa no gushora mu mashuri, kaminuza no guteza imbere urubyiruko? Des universités, des écoles, permettre à toute une jeunesse de s'éduquer et de parcourir le monde avant de revenir développer son propre pays. uko bwanjye nk'uko nabibonye mu buzima bwanjye bwa politike, icy'ingenzi kurusha ibindi ni ugushora mu bantu ubumenyi n'ubushobozi bwabo, capital human. kuki iyo igihugu gifite abantu bize, bumva neza inshingano zabo mu iterambere ry'igihugu, bakumva ko intego ya leta ari ukuzana imibereho myiza no gukoresha neza umutungo w'igihugu, nibwo iterambere riba rirambye. Lorsque vous avez des hommes et des femmes qui sont instruits, qui comprennent, comme le disait Platon, le bien fondé d'être impliqué dans la politique économique, le bonheur du peuple, comme le disait Aristote. kuko ibihugu byateye imbere byubatse ibikorwa remezo muri Afurika, ariko ibyo byinshi ntibikiboneka uko byari bimeze. impamvu ni ukubura ubuyobozi bufite icyerekezo gikomeye. Parce que la France, la Belgique, ushatse kuvuga ko byangiritse uko igihe cyagiye gishira, yego byinshi byarasenyutse cyangwa ntabwo bikiri ku rwego rw'iki. Afurika igomba kwiyubaka ubwayo, iyo ntaho iri muri iki gihe. Alors que pendant ces temps, vous voulez dire qu'elles se sont abîmées avec le temps et elles sont plus utilisables ou ne sont plus assez modernes? Oui, si ugushaka gusa kubaka imari shingiro n'existe pas aujourd'hui y'abantu isanzwe. Ici, Bruno, il ne s'agit pas de créer Afurika uyu munsi ikeneye cyane imari shingiro y'ubuyobozi. Aujourd'hui a besoin d'un capital en leadership. L'Afrique a des médecins. Afurika ifite abahanga, abaganga, injeniyeri, abahanga mu mateka, abafilozofe, abacamanza n'abanyamategeko, ariko Afurika ibura abayobozi nyabo. hakenewe kubaka ubuyobozi bwo kuyobora, ariko ibikorwa remezo bitanga inyungu zitagaragara vuba cyangwa binyuze mu bigaragara mu gihe gitoya ugeranije no gushora imari mu mashuri makuru. ariko ndemeranya nawe rwose, ushobora kutumvise neza ibyo navuze nyuma. navugaga ko imari shingiro y'abantu ari ingenzi kuko habaho ikibazo gikomeye. Afurika ibura abayobozi. Ubufaransa uyu munsi ni umusaruro w'abayobozi bwagize kera. navuze Louis wa 14, Napoleon wa mbere, Napoleon wa gatatu, ndetse na Charles de Gaulle.
ndetse n'uyu munsi hari abakurikiye imitekerereze ya de Gaulle, nubwo hari abavuga ko abaperezida ba vuba badafite ibyerekezo bikomeye, ntibivuze ko Ubufaransa budafite abahanga mu bukungu cyangwa abafilozofe. Oya, icy'ingenzi hano ni uko tugomba kongera gushyira imbere gushora imari mu kubaka leadership nk'igice cy'ingenzi cy'imari shingiro y'abantu. L'investissement sur le capital humain, volet leadership, soit prise en importance. Kubera ko kuyobora ari ibintu bigomba kwigishwa no gutozwa. Parce que le multiplicateur, ingaruka z'ubuyobozi ziruta kure iyo umuhanda umwe wubatswe. Icyo nshaka kuvuga ni iki: iyo utoje umuyobozi w'igihugu muri Afurika, agira ingaruka nini cyane kurusha umuhanda wubatswe. Kubera iki? Kuko umuyobozi mwiza ashobora gushyiraho politiki y'ubukungu ihamye, igatanga umusaruro, kandi agasobanukirwa neza nk'uko Plato yabivuze inshingano yo kuyobora igihugu. Selon Platon, le bien fondé d'être à la tête d'un pays, de construire des routes, non seulement de les construire, ntahita yubaka imihanda gusa, ahubwo no kuyitaho no kwirinda gusenyuka, kandi agomba no guhuza politiki n'ukuri kw'igihugu. Ibi ntibyoroshye buri gihe. Dufate urugero rwa Kongo, igihugu kinini cyane gifite abaturage batandukanye cyane. Ese wakubaka ute politiki imwe ihuriweho n'igihugu cyose? Aha niho hagaragara akamaro ko gushora mu gutoza abayobozi. Nk'urugero, ubwo nari minisitiri w'intebe muri Kongo 2012 kugeza 2016 ku butegetsi bwa perezida Joseph Kabila, pendant 5 ans, de 2012 à 2016, sous le leadership du président Joseph Kabila Kabange, chef du gouvernement, j'ai pu obtenir twazamuye igipimo cy'iterambere ry'abantu cya Kongo ku manota 11 de 11 points. Et c'est pour la première fois, Bruno, que la RDC, ibi ni ubwa mbere byigeze bibaho mu gihugu, kandi nabwo bwa mbere INDP yashimye intambwe nk'iyo y'igihugu kimwe cyageze. Obtenir ces succès par un pays. Qu'est-ce qu'il faut? C'est tout simplement icy'ingenzi ni iki? Ni leadership nziza. Twumvise dushingiye kuri Plato na Aristote ko ntari minisitiri w'intebe ku nyungu zanjye bwite, ahubwo ku nyungu z'abaturage. Twashyizeho sosiyete y'indege, ariko kubera kubura ubuyobozi bukomeye ubu ntikibaho. Twashyizeho sosiyete itwara abantu mu buryo rusange, ifite imodoka nshya, ariko nayo ntikibaho. Twubatse imihanda myiza yatumaga n'abakinnyi b'amagare baturutse mu mahanga baza, ariko iyo mihanda ubu ntikiriho. Twakemuye ibibazo byo gutinda kw'imishahara, ariko byongeye kugaruka. Twatangaga imishahara ku gihe, ariko ubu ntabwo bikemeze bityo. Twari twarashyizeho ituze mu bukungu, ariko ntibigihari. Ibyo byose bigaragaza ko nubwo ibihugu by'iburengerazuba n'inzego mpuzamahanga zishora imari muri Afurika kugira ngo zigabanye ubukene, zigomba no guhindura uburyo zitozamo abayobozi. Y compris les institutions internationales, et devaient revoir leur modèle de formation capital humain. Ils doivent investir sur la formation des leaders. Hakenewe gushora imari mu gutoza abayobozi. Politiki nayo ifite ibimenyetso bifatika. Muri iki gihe hari imipaka muri Afurika mu bijyanye n'ikarita y'isi. Bamwe basaba ko hajya hakoreshwa indi karita itagaragaza Afurika no kurusha uko iri. Ese wowe ubibona ute? Ese ibyo byafasha abanyafurika kumva ko bakomeye nubwo mu bukungu ntacyo bihindura cyane? Aux Africains d'être fiers d'eux-mêmes, mais qui dans une réalité économique ne change pas forcément grand-chose. Bon, laissez-moi vous dire que cette question me paraît mineure.
njye mbona icyo kibazo ari gito ugeranije n'ibindi bikomeye. Njye mbona icyo kibazo ari gito kigomba kwitabwaho mu buryo bw'ubuyobozi busanzwe kugira ngo kidatera urujijo rwinshi mu bantu bose. Ndabona abayobozi ba Afurika, kandi hano ndagaruka ku kamaro k'ubuyobozi bufite icyerekezo. Nk'uko Plato yabivuze, umuyobozi agomba kumenya gushyira ibintu mu byiciro, akamenya icy'ingenzi kurusha ibindi. Kuba Afurika igaragazwa ku ikarita ari ntoya cyangwa nini kurusha uko iri, ibyo bihindura iki mu buzima bw'Abanyafurika? Ese kuba Afurika yaba ifite umwanya uhoraho mu nama n'umutekano ya Loni nk'uko benshi babyifuza ni kimwe n'icy'ingenzi kurusha ibindi? Njye mbona abayobozi ba Afurika bazi neza inshingano bafite ku bihugu bayobora, bakagombye kwibanda cyane ku bibazo by'ingenzi kurusha ibindi. Ibyo bibazo by'ingenzi ni ibijyanye n'imibereho y'abaturage. Urugero ni ugukumira icyatuma urubyiruko rwa Afurika rwifuza gupfa cyangwa kujya i Burayi mu buryo butemewe. Ibyo ni byo bibazo bikomeye. Ariko se kuba Afurika yagaragara neza mu nzego mpuzamahanga singe? Abayobozi ba Afurika bagombye kuganira kuri ibyo bibazo mu muryango w'abibumbye, mu muryango wa Afurika yunze ubumwe, bakibaza uko bakemura ikibazo cy'abasore bifuza guhuza cyangwa se gupfa bashaka kujya i Burayi cyangwa muri Amerika. Ibyo ni byo bibazo by'ingenzi koko bikwiye kwitabwaho cyane n'abayobozi. Aha niho hagaragara itandukaniro hagati y'umuyobozi usanzwe na riteri nyakuri. Ese ni abayobozi nyabo cyangwa ni abayobozi b'akazi gusa? Aha niho hari ikibazo kiri. Kuba ikarita ya Afurika yahindurwa ikagerwa nto cyangwa nini, ibyo bihindura iki ku mibereho y'Abanyekongo n'Abanyafurika muri rusange? Kuba Afurika yaba ifite umwanya uhoraho mu nama y'umutekano ya Loni nabyo ni ikibazo kitari cyo cy'ingenzi cyane. Au Conseil de sécurité. Là, c'est encore un débat de fond. Que vaut le siège de l'Afrique au ariko se uwo mwanya waba ufite agaciro ki mu gihe ijwi rya Afurika ridafite ingaruka ku byemezo bifatwa? Icy'ingenzi si ukwitabira inama gusa. Icy'ingenzi ni ugutuma uvugwa, ukumvwa kandi ugakurikizwa. Ibyo si ngombwa ko ugomba kuba mu nama y'umutekano kugira ngo ugereho. Reba Ubushinwa, Bruno, ijwi ryabwo rirumvwa ku isi yose. Ese Ubushinwa bwahinduye ikarita yabo? Oya. Ese bufite imyanya ibiri muri Loni? Oya. Bityo rero icy'ingenzi ni imbaraga z'ubukungu n'iza politiki. Iyo niyo leadership nyayo, kuko niba ushaka kubahwa ubanza kwiyubaha, kandi kugira ngo wubahwe ugomba kwerekana agaciro ufite. None Afurika ifite agaciro. Vous devez être à mesure de démontrer aux autres que vous valez quelque chose. La valeur. Qu'est-ce que l'Afrique vaut? Les dirigeants africains devaient plutôt abayobozi bakwiye kwibaza aho Afurika ihagaze mu isi. Niki Afurika itanga mu bucuruzi mpuzamahanga? Niki itanga mu biribwa isi ikoresha? Niki itanga mu ikoranabuhanga n'itumanaho? Iyo byumvikanye neza, ibindi byose biraza byikurikira. Qu'est-ce que l'Afrique apporte dans ce que le monde utilise comme instrument de communication? Et le reste ira de soi.